Nzabona Umwami Yesu agarutse. Ibyaha byanjye byo ni byinshi cyane, bizikuka nk'uko isayo imera. Mwami wanjye, umfite ubwoba, nibaza niba wanyemera mu gitabo cyera cy'ubugingo, nibaza niba nanditswemo. Mwami wanjye, umfite ubwoba, nibaza niba wanyemera mu gitabo cyera cy'ubugingo, nibaza niba nanditswemo. Buri munsi byangambirira kutazongera kuguhemukira, maze bigatinda gucya nkasubira kubabaza Umwami wambambiwe. Mwami wanjye, ubu mfite ubwoba, nibaza niba wanyemera mu gitabo cyera cy'ubugingo, nibaza niba nanditswemo. Mwami wanjye, mfite ubwoba, nibaza niba wanyemera mu gitabo cyera cy'ubugingo, nibaza niba nanditswemo. Namenye ko iby'uru rugamba bitazarorera kugeza ugarutse. Ndagusabye umboneze Yesu, kugira ngo tuzibanire iteka. Mwami wanjye, nkagushira ubwoba, nizerayo maraso wameneye. Ibyaha byanjye byo ni byinshi cyane, nakwizera imbabazi zawe. Mwami wanjye, nkagushira ubwoba, nizerayo maraso wameneye. Ibyaha byanjye byo ni byinshi cyane, nakwizera imbabazi zawe. Ibyaha byanjye byo ni byinshi cyane, nakwizera imbabazi zawe. Ibyaha byanjye byo ni byinshi cyane, nakwizera imbabazi zawe.